turi ku ntego iyi ni contact turareba ingingo zitandukanye z'inzego z'igihugu mu gihe abanyarwanda bari mu mahitamo bareba ejo hazaza mu myaka 7 igera mu 2024 ya manda y'umukuru w'igihugu nshya uyu munsi twahisemo urwego rwerekeranye n'ubuzima muri studio za contact ndi Martin Semukanya kugira ngo twumve neza iby'urwo rwego twatumiye ministre w'ubuzima ni Dr Diane Gashumba unerwa minister nikaze reka dutangire utwereka ishusho wenda aho tuvuye naho tugeze yerekeye urwego rw'ubuzima muri rusange mu Rwanda Urwego rw'ubuzima muri rusange mu gihugu cyacu cy'u Rwanda navuga ko ruhagaze neza kuko u Rwanda ruri mu bihugu bikeya byabashije kwegereza abaturage serivisi z'ubuzima kugera ku rwego rw'ingo z'abaturage. Muzi yuko dufite umwihariko mu Rwanda wo kugira abajyanama b'ubuzima bahuguwe kuvura, gusuzuma ariko nanone no kwigisha abaturage kwirinda indwara nyinshi. Ibyo bikaba byaradufashije kugera kuri gahunda y'ikinyagihumbi u Rwanda rukarabaye mu bihugu bya mbere byabashije kwisoma ihigo kugabanya impfu z'abana n'ababyeyi. Si ibyo gusa u Rwanda ruri mu bihugu byaharaniye kugira inkingo. Inkingo zikingira abana indwara nyinshi zihitana abana mu gihe bakiri batoya, navuga igituntu, navuga imbasa, navuga indwara z'impiswi za mugiga. Muri iki gihe igihugu cyacu gihagaze neza kuko kiri mu bihugu bishimwa mu rwego mpuzamahanga kuba tugira inkingo zibikwa neza kandi zigakoreshwa neza bikaba bituma 93% byaba n'abanyarwanda babona urukingo nabyo bikaba byaragize uruhare mu kurwanya indwara. Ikindi ni uko dufite ibigo nderabuzima kuri buri rwego rw'umurenge, ibyo bigatuma abaturage batagenda ingendo ndende cyangwa batinubira kujya kwa muganga bakivuza hakiri kare. Ikindi cy'ubudasabwa u Rwanda muri gahunda z'ubuzima ni mituelle de sante, ubwisungane mu kwivuza. Muzi ko 1994 nta bwisungane bwabagaho mu kwivuza, ariko uyu munsi buri munyarwanda afite mituelle de sante, bikaba nabyo byaratumye umunyarwanda yihutira kwivuza akivuza hakiri kare ntarembe, nabyo byagabanyije impfu. Hari izindi gahunda nyinshi nziteramubu zirinda malaria n'izindi gahunda zikusanyije zirinda abaturage indwara nyine zibica nka malaria. Ikindi ni amavuriro menshi yagejejwe ku rwego rwa buri karere, dufite nibura ivuriro rimwe ry'akarere ku rwego rw'intara ndetse n'amavuriro ya kaminuza. Igihugu cy'u Rwanda cyagerageje gukora ibishoboka byose ku buryo ingengo y'imari ijya muri gahunda z'ubuzima yiyongera uko imyaka yagiye ihita. Muzi declaration ya Budget yavugaga yuko buri gihugu cy'Afurika gikwiye nibura gushyira 15% ingengo y'imari muri gahunda z'ubuzima, ariko u Rwanda rwararengeje ku buryo rwageje kuri 17%. Ibyo nabyo nibyo utabona mu bindi bihugu. Iyo rero igihugu gitekereza umuturage, ubuyobozi bw'igihugu bugashyira umuturage imbere, ubuzima bugashyirwa imbere, niho ubona mu bitaro harimo ibikoresho bihagije, niho ubona tugerageza kongera umubare w'abaganga n'ubumenyi bwabo n'amavuriro kugira ngo twite ku baturage. Mbere yuko tujya ku bitaro n'isi bya kaminuza, inzego z'ubuzima ku rwego rw'igihugu mu ntara, mu turere n'ibyo bigo nderabuzima biri mu mirenge, imikoranire yabyo igenda iteyo. Ni ukuvuga ko mu rwego rw'umudugudu kuko niho dutangirira havurirwa za ndwara nkeya nka malaria, umusonga, indwara z'impiswi, ariko byaba binaniranye haba hari ibimenyetso by'uko umuntu ashobora kuremba bakamwohereza ku rwego rw'ikigo nderabuzima. Ku kigo nderabuzima naho hari gahunda zagenwe na Minisiteri y'Ubuzima zihakorerwa, navuga nko kubyaza, navuga kuhabonera inkingo, navuga kuboneza urubyaro n'izindi gahunda ziri kuri uru rwego. Uko bigenda bisumbana niko n'ubumenyi bugenda busumbana. Iyo uvuye ku kigo nderabuzima ujya mu bitaro by'akarere ukaba wahasanga inzobere mu kuvura abana, inzobere mu buzima bw'ababyeyi, inzobere mu kubaga ndetse no muri medicine interne. Hanyuma nanone uko byisumbura bijya ku bitaro bya kaminuza niho usanga za nzobere mu mibare, wenda no mu burambe mu kazi nabo bagenda biyongera kugira ngo amavuriro agende ahererekanya abarwayi. We gusanga umuntu warwaye ibicurane akajya kwivuza muri CHK, ibyo byatuma nyine abaganga bananirwa, akaba hari umubare mwinshi w'abarwayi. Ni uko nguko inzego z'ubuvuzi zubatse kuva ku mudugudu kugera ku rwego rw'igihugu. Mu minsi yashize ntabwo hashize igihe kinini twumvise mu turere hirya no hino hasigaye hari umuyobozi ushinzwe iby'ubuzima. Abo batekerejwe gushyirwaho uburyo ki bakorana bate n'uturere na minisiteri?
iyo ni gahunda ya decentralisation nayo navuga ko rumwe hari ko igihugu cyacu usanga usanga ibitaro by'akarere nyine bishamikiye kuyobozi bwite bwa leta ibyo birafasha cyane ari nayo mpamvu hashyizweho uwo muyobozi w'ishami ry'ubuzima kugira ngo uko ubuzima mu Rwanda uko twumva ubuzima birenze imbibi zo gutekereza ko ari kutagira indwara gusa n'ubuzima muri rusange ni umutekano no kwirinda indwara nk'uko twabivuze ni ukubaho neza ni imirire myiza ibyo byose rero umuyobozi w'akarere abigiramo uruhare ari nabyo tubona iyo bagiye gukora bije y'akarere ugasanga nyine ni ikomatanyirizo ry'ibikorwa byose bishobora kubera mu karere harimo amashuri harimo nyine ubuvuzi ariyo mpamvu hashyizweho uwo muntu ufite ubumenyi kugira ngo agire inama meya w'akarere umuyobozi w'akarere ariko nanone yunganira ibitaro akarere kagira imibare kamenye umuyobozi w'akarere amenye ubuzima bw'abaturage ayobora amenye indwara zihiganje amenye gahunda zihari amenye uko akora gahunda z'akarere ariko atibagiye ubuzima bw'abaturage ayobora mu mibare y'abaganga ubu duhagaze dute ku kigereranyo cy'umuganga n'umubare w'abaturage ashobora kuba yakwitaho u Rwanda rwateye imbere cyane rwashyize imbaraga mu kongera umubare w'abaganga kuko nko mu 2000 twari dufite umuganga umwe ku baturage 100,000 umva ko byari bike cyane uyu munsi dufite gahunda yo kugira umuganga umwe ku baturage 10,000 muri 2020 kugira ngo tunahuze n'icyo umuryango w'abibumbye wita ku buzima ishami ryita ku buzima uteganya icyo saba uyu munsi turacyafite icyuho kuko dufite umuganga umwe ku barwayi 10,055 ariko umva ko icyuho ntabwo ari kinini cyane uko imyaka ihita niko dukundisha abantu umwuga w'ubuvuzi kandi turanabibona abanyeshuri bitabira kujya kwiga ubuganga uyu munsi n'abasohoka buri mwaka barimo kugenda biyongera ku buryo twizera yuko iyo ntego tuzayigeraho ukivuga kuri ibyo ubu dufite nk'abanyeshuri bangahe ku buryo uvuga ko umubare w'abaganga uziyongera haba mu rwego rusanzwe rwa kaminuza cyangwa se impuguke buri mwaka dushobora gusohora abaganga bagera ku 100 urwego rw'ubuvuzi bakajya mu mavuriro ni ukuvuga ngo uko imyaka ihita turagerageza kubongera 100,150 cyane cyane ko harimo kuvukana za kaminuza zigenga ibyo bizatuma cya cyerekezo tukigeraho twihuse 100 ni abaganga rusange abo ku rwego rw'impuguke bo barangana bate abo ku rwego rw'impuguke ubu kugeza ubu dufite abagera kuri 300 ariko nanone buri mwaka nabwo dusohora abajya kugera kuri abo n'ubundi nka 80 aba specialist. Iyo tuvuga impuguke mu minsi yashize abaganga b'impuguke hose cyangwa muri rusange babyigaga mu mashuri yo hanze mu bihugu by'amahanga. Uyu munsi ubushobozi dufite buratwemerera kwigishiriza hano muri iki gihugu abaganga ku rwego rw'impuguke. Dufite mu gihugu cyacu muri kaminuza y'u Rwanda dufite abaganga barimo kwiga kugira ngo babe impuguke babe specialist iryo shami turarifite hari abiga ubuvuzi bw'abana hari abiga ubuvuzi bw'ababyeyi hari abiga kubaga hari abiga indwara zo mu mubiri ndetse hari n'abanesthesist ubwo rero igihugu cyacu gifite ubwo bushobozi hari n'abava mu bindi bihugu bakaza kwigira hano ariko icyo navuga ni uko tubikora mu bufatanye n'ibindi bihugu dufite inzobere ziva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikaza kunganira abaganga bacu b'inzobere bigisha muri kaminuza kugira ngo tugire babaganga kuko babihugukiye bafite ubumenyi hari amashami yahagaritswe mu minsi yashize yigishaga iby'ubuganga ntabwo byatera impungenge ko niba abantu nk'abo bashobora gukora badafite ubushobozi buhagije dushobora kuzagenda rimwe na rimwe tugira abaganga batabishoboye igihugu cyacu nk'uko ubizi icyo dushyira imbere mu buzima bw'umuturage ni kimwe mu bihugu aho ubuyobozi bw'igihugu kuko bugaragaza yuko ubuzima bw'umuturage ari bwo bwa mbere umuturage ari imbere ari we fatizo rya gahunda zose nuko bizo kaminuza zimwe na zimwe zarahagaritswe mu buryo bwo kurengera umuturage kuko hari hagaragaye yuko badakwije ibikwiye gukwizwa kugira ngo umunyeshuri umuganga usohotse muri iryo shuri koko abe yafata mu ntoki mu biganza bye ubuzima bw'abanyarwanda ni muri uru rwego rero minisiteri y'ubuzima na minisiteri y'uburezi ndetse na kaminuza dufatanya kugira ngo dusuzume ubu mwana yinjiye mu ishuri umunyeshuri yinjiye mu ishuri nta nubwo ari muri ishami ry'ubuvuzi gusa twagenda dukurikirana uko imyaka ihita kugira ngo
asohoke kuko afite ubumenyi agiye kuko gufasha aho kugira ngo ajye kwangiza ni gahunda rero dushyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo tujye tunabikumira bitaraba twe kujya tugira ibyo ngibyo byo kufunga za kaminuza ubu turimo gushyiramo imbaraga dufatanyije n'urwego rubishinzwe HEC High Education Council kugira ngo bijye bikorwa hakiri kare mwatubwiraga kubyerekeranye rero n'ibimaze kugerwaho n'ishusho nziza y'ibindi bigaragara mu rwego rw'ubuzima ariko kubyerekeye noneho imyumvire yabo y'abaturage muri rusange abarwayi kimwe ndetse n'abaganga n'abandi bakora mu rwego rw'ubuzima byo bimeze bihagaze bite muri iki gihugu navuga ko imyumvire y'umunyarwanda imaze gutera imbere cyane kuko nkuko twatangiye tubivuga mbere 1994 nta mituweli de sante yabagaho nta bwisungane mu kwivuza bwabagaho ariko aho mituweli iziye aho ubuyobozi bw'igihugu utekereje gushyira amafaranga muri gahunda z'ubuvuzi kugira ngo buri muturage agire mituweli de sante tugatangira kwigisha abaturage ko akwiye kugira ubwisungane mu kwivuza akwiye kwiteganyiriza ataranarwara ubona ko imyumvire igenda ihinduka uyu munsi umuturage rwose aritabira gufata mituweli tukaba tugeze hejuru ya 81% byaba ari muri mituweli de sante n'abandi bafite ubundi bwisungane imibare igatanga hejuru ya 91%. Icyo ni kigaragaza ko imyumvire y'abanyarwanda imaze gutera imbere. Ikindi kibigaragaza ni uko ntabwo bafata mituweli gusa ahubwo banayikoresha. Iyo urebye imibare y'abanyarwanda bisuzumishaga mbere ya 1994 n'abisuzumisha byikubye inshuro zirenga 10. Ibyo rero dufasha cyane yo kuko ubona ko imyumvire y'abanyarwanda yateye imbere bivuza kare ntibarembe impfu zikagabanuka uko wavuze uti ariko hari ahandi ubona ko hagikeneye gushyiramo imbaraga nk'ikibazo cy'imirire mibi dufite hano mu gihugu ni ikibazo gikomeye dushyizemo imbaraga nka guverinoma ariko urasanga tukigomba gushyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo imyumvire y'umuturage ihinduke kugira ngo umuturage yumve neza yuko agomba kubyara abana abashije kurera yumve yuko umwana muto agomba kurya inshuro 3 cyangwa 4 ku munsi yumve ko umwana utarageza amezi 6 agomba konka ntagire ikindi kintu afata kubyigisha umuturage ibyo ni urugendo ariko turafatanya abayobozi bose aho niho navugaga ngo imyumvire cyari hasi akaba ari inshingano zacu nk'abayobozi gufasha abaturage kugira ngo iyo myumvire ihinduke ku cyerekezo cy'ikibazo cy'abaganga navuga ko naho hakiri imbaraga zo gushyirwamo kuko umwuga w'ubuvuzi ntabwo ari umwuga umuntu akwiye gukora kuko yabonye amanota menshi ni umwuga uvunanye usaba kwitanga usaba kutinuba nta masaha ugira nawe ugereranya n'igisirikare ni umwuga umuntu akwiye gukora yabiteguwe abikunze afite uwo mutimanama akitanga icyo rero nacyo kiracyashyirwamo imbaraga kugira ngo dutangire dufatanye na Minisiteri y'Uburezi kujya dutegura abana hakiri kare ku buryo umwana umunyeshuri ajya guhitamo kwiga ubuvuzi azi ikimutegereje nawe kandi afite icyo yumva agiye gutanga kuko atari ukujyamo kubera amaramuko cyangwa kuko ariho hari imyanya myinshi mu gutanga imirimo ahubwo akajya azi ko ari ukwitangira igihugu hari amavuriro menshi mu byo mwatubwiye n'aya leta ariko hari ay'umufatanya n'abandi nk'amadini hakaba n'urwego noneho rw'abikorera ku giti cyabo izo nzego zo murakorana mute zihagaze zite abikorera ku giti cyabo tukorana neza cyane kuko nabo bavura umubare mwinshi w'abanyarwanda kandi ugasanga babishyizemo imbaraga bashyizemo ubushobozi bashyizemo rwose ingufu nyinshi ku buryo usanga bafite ibikoresho byiza bikora akazi neza ariko bafite n'abavuzi babizobereye icyo ni ikintu cyiza gifasha abaturage gifasha igihugu ariko ikindi nshima cy'ubufatanye ni uko aho tuba dufite umubare muke w'abaganga akenshi twiyambaza abikora ku giti cyabo ugasanga hari ubwo bufatanye bw'uko bashobora guhaguruka mu mavuriro yabo ubundi wagatekereje ko bagamije inyungu ariko nabo ni abantu bitangira igihugu ku buryo ntabwo bashidikanya kuza kudufasha mu mavuriro ya leta ahaba hari abaganga bake cyangwa hari ibibazo mubaze iminsi mubona igikorwa cya AMEWIC cyakozwe hano mu Rwanda gikorwa buri mwaka gikorwa n'ingabo n'ubufatanye na MINALOC na Minisiteri y'Ubuzima ariko nanone nabikora ku giti cyabo ugasanga team y'abasirikare team y'abaganga bo mu bitaro bya leta ariko no mu bitaro byigenga bagiye handi mu cyaro ahari hari abarwayi bari bategereje wenda kubera ubuke bw'abaganga bari bamaze iminsi bategereje kubonana na muganga bakavurwa mu mezi yashize mwarabibonye ibihumbi n'ibihumbagiza by'abanyarwanda barabazwe baravurwa indwara z'ubwoko bwinshi bitewe n'ubwo bufatanye hariho n'igihe rero
haza abaganga baturutse mu bihugu by'amahanga bakamara igihe mu bitaro by'u Rwanda bavura abo baboneka bate byakwiyongera se uburyo baza icyo nacyo ni igikorwa gishimishije abaganga bava hanze bakaza mu Rwanda ikibazana n'uko u Rwanda ruri mu mutekano usanga babisaba harimo umutekano bazi ko tubakira neza bazi ko baza bagasanga amakipe y'abaganga bategereje kandi afite inyota yo kwiga baraza bakadufasha indwara ziba zidashobora kuvurwa hano mu Rwanda ariko nanone icyo tuba tugamije ni ukuha ubushobozi abaganga bacu harimo rero n'icyo kintu cyo kuza kubigisha baturuka mu bihugu byinshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihugu cy'Ubwongereza mu gihugu cy'Ububiligi mu gihugu cy'Ubusuwisi bava henshi no mu gihugu cy'Ubuhinde bava henshi ku buryo ni gahunda turimo gushyiramo imbaraga kugira ngo twifatanyije na kaminuza ibe gahunda ihoraho tube dufite gahunda izwi bajye baza tuvuge ngo barahava bigishije abaganga umubare runaka iminsi runaka banabaza abarwayi runaka cyangwa bavuye abarwayi umubare uyu n'uyu bikurikije ibibazo biba bihari mu Rwanda hari ibitaro nka bitatu niba atari bine sinibuka neza byitwa ibitaro by'icyitegererezo ariko hari ibigikeneye gukorwamo kugira ngo bigere ku rwego kuko ni ibiki rero bigikenewe bikibura kugira ngo bibe bya bitaro koko by'icyitegererezo mu karere dutuye mu cyangwa no mu mahanga nkuko natangiye mbivuga ibitaro cya mbere muri serivisi y'ubuvuzi cya mbere kiba gikenewe ni ubumenyi ni ukuvuga rero wa mubare w'abaganga uracyari muto cyane cyane abaganga b'inzobere mu mashami aya n'aya ibyo bitaro birimo gushyiramo imbaraga biri muri gahunda byumvikanye na guverinoma y'u Rwanda kugira ngo byongere abaganga b'inzobere ariko nanone ubwitange ni bwo bwa mbere ushobora kugira abaganga b'inzobere benshi ariko iyo batitanze ntabwo dushobora kwitwa ibitaro by'icyitegererezo wa mutimanama kwa kwitanga no kwigisha abatoya kugira ngo ejo n'ejo bundi tukomeze twongere umubare w'abaganga b'inzobere navuga ko ari ibyo hamwe n'ibikoresho twanzura minisitiri twagira ngo twereke nk'ishusho mubona y'urwego rw'ubuzima mu Rwanda mu myaka iri imbere izaza mu myaka iri imbere icyo tugamije ni ukuba nyine dufite serivisi z'ubuzima kuko zo ku rwego mpuzamahanga z'icyitegererezo aho tugabanya umubare w'abanyarwanda bajya kwivuza hanze tugabanya ingengo y'imari itwara abanyarwanda bajya kwivuza hanze ahubwo nk'uko ibindi bihugu biza bigana u Rwanda ku zindi gahunda nyinshi biza kwigira ku Rwanda turifuza gushyiramo imbaraga n'ubushobozi kugira ngo ibindi bihugu bya Afurika ndetse n'iby'amahanga bibe byaza kwigira mu Rwanda byakwifuza umuntu uri hanze yifuza kuza kwivuriza mu Rwanda ibyo biradusaba imbaraga nyinshi biradusaba ubwitange biradusaba kugira abaganga babikunze bafite ubumenyi kandi guverinoma y'u Rwanda yashyizemo imbaraga nyinshi nk'uko nabivuze n'ingengo y'imari hari abaganga benshi bagiye kwiga hanze bafite ubumenyi nicyo gikorwa dushaka gukora kugira ngo uko tugire ubuvuzi bushimishije aho tugabanya umubare w'abanyarwanda bajya kwivuriza hanze dusoreze kuri icyo cy'abanyarwanda bajya kwivuriza hanze hagiye humvikanamo ko habaho komisiyo ishinzwe kuba yabemerera abagomba kugenda cyangwa barita ifasha ubuyo imikorere yayo imeze ite iyo komisiyo ikora neza niyo idufasha ku navuga gutagura abakwiye kujya hanze bikurikije nyine indwara ubu ngubu ikorera mu bitaro by'umwami Faisal hakaba impuguke z'abaganga biga muri kesi ukwije bakareba niba kuko umuntu atabashije kuvurirwa ino akaba yajya hanze ariko icyo navuga tumaze gutera intambwe nk'ubu mu bitaro bya Rubavu mu bitaro bya Gihundwe hariyo serivisi zo kuvura impyiko ku bufatanye n'abaganga b'inzobere ku buryo navuga ngo nubwo iyo komisiyo ihari ariko ishinzwe ariko intumbero yacu ni ukugabanya wa mubare w'abanyarwanda bajya kwivuriza hanze ibitaro bya Faisal mwarimu ukomejeho leta yahisemo kubyegurira abikorera ku giti cyabo mu gihe cyashize ubu mikoranire murabona igenda neza ese ibyo leta yifuzaga ko biva mu kuba bigengwa n'abikorera birimo biragaragaza kuza biraza birimo biraza ariko nibwo bagitangira bakeneye nyine kwiyubaka muri za gahunda zose twavuze guhindura imikorere y'ibitaro ibikoresho kubyongera kongera abaganga b'inzobere mu batangiye gushaka abaganga b'inzobere hari nabo bamaze kubona ariko cyane cyane icyo twifuza ni uko bigisha abanyarwanda bakiri batoya
bakagira ubumenyi bakaba inzobere no kuvuga ngo ni urugendo ariko nta nubwo twabibeguriye gusa natwe nka ministere natwe nka guverinoma y'u Rwanda tubaba hafi kugira ngo bya bindi twifuza kuko tubigereho dufatanyije turi ku ntego iyi ni contact uyu munsi twari twahisemo kuganira ku rwego rw'ubuzima hamwe na ministre ufite ubuzima nyine mu nshingano ze Dr. Diane Gashumba turabashimiye cyane